Yeah, tumeze neza. Tumeze neza aba muri camp ya mu myitozo tumeze neza nabako ikizere gihari nta kibazo. Hanyuma uyu rebye ni squad itandukanye na senior team. Abakinyi bashya barimo barumva philosophy y'umutoza. Yanabako abahari benshi ntago ari bashya kuko basanzwe bahamagarwa nubwo akenshi tutajya nawo iyo twasobye ari dufite match ariko benshi barahari kandi filozofi y'umutoza barayizi kandi barayumva nubwo kuko abahari magirira icyizere bazatanga umusaruro. Hanyuma abenshi barimo barafata Djibouti nk'ikipe cyangwa se nk'ikipe y'igihugu yoroshye iciriritse u Rwanda rushobora kuzanyura aho rutambuka. N'abakinnyi niko mubibona. Ya na kipe nimwe igihugu iba yoroshye kuko amakipe yose y'ibihugu abakomeye bitirwa n'abateguye neza kuko nabatanga nk'urugero Sierra Leone yatsinze Ivory Coast kandi yari Ivory Coast ari ikipe ari igihugu gikomeye. Tuba kubwanjye ko match zose zikomeye ahubwo bateguye neza n'utsinda. So baje baza ari benshi badushigikire ariko dushaka ko dushake ibyo byishimo kandi turabizeza ko tuzabibaha. Biranshimishije nyine kuba mpamagawe ku nshuro ya mbere muri senior. Ya ni ibintu byanshimishije nyine kuba naraje muri senior kuko kuva kera nibyo nakoraga nshaka kuzagera niyo ntego yanjye. So biranshimishije rero kuba ngeze mu hano. Ya bagenzi banjye najemo baranyakira iyo nasanze harimo umwuka mwiza nasanze ekipe imeze neza. So muri make byaranshimishije. Fisi kuva mu kicuro cya kabiri ukisanga mu mavubi naga ari ibintu bikunze kubaho. Ese mu kicuro cya kabiri habatara wenda mwirengagizwaga ikintu kongera umwanya abatoza barebemo bimeze bite abantu bo mu kicuro cya kabiri ubundi n'iki mutekereza ku mavubi? Ya byansabye gukora cyane byadusabye gukora cyane kuko ntabwo kugira ngo ubone uko wava mu kicuro cya kabiri uze gukina muri senior national team biba ari ibintu bisaba imbaraga nyinshi cyane. So narakoze cyane kugira ngo mbe nakisanga ahangaha. Tubwire kuri competition noneho ihari muri national igiranyije n'abanyezamu bagenzi bawe abakinnyi Adolphe ari patience kuko bamenyeye national. Urabona ufite amahirwe yo kuba wenda wamenera mukaba baba ari umunyezamu wa mbere muri ekipe. Ya ni ugukora cyane n'abazamu beza bose n'abazamu beza kuko n'abazamu bakina icyiciro cya mbere. So rero nuko nsaba imbaraga nyinshi kugira ngo mbe namenyeramo nkakina. So rero bumva ni ugukora cyane kugira ngo mbe namenyeramo nyine. Ariko fi tubwire fisi muri test fisi wagarutse fisi muri Rayon tubwire ya senario noneho tugiye gatoya kuby'amavubi tubaye tubiretse byagenze bite ibihe kujya hanze muri test wavuzwe muri Rayon byagenze bite tukubona wongeye kwisanga muri Etoile. Ya byansabye ni ugukora cyane nyine narakoze byabaye nyine nk'ibintu bya kontra nyine yagiye ngonga kuko nari narasoza amasezerano yanjye muri ekipe ya Etoile de l'Est. Ya ubwo rumva nanze kuba nagenda nabanjije kuba nasozanya nabo amasezerano cyangwa se nkaba nasigamo kuko twari tumanutse mu cyiciro cya kabiri kandi ni ekipe yishimira kuba iri mu cyiciro cya mbere. Sa twaramanutse so navuze ko ngomba kuza rero nkayizamura tugasubirana mu cyiciro cya mbere. Yo nkagenda bishimye muri make niwe wanze kujya muri Rayon Sports avuga ngo banze zamure Etoile. Nsuka ari njye wabyanze nuko ekipe nyine urebye niyo yabyanze kuko urabona yo yari ikinyeneye kuba yankoresha yari ikinyeneye cyane kubera ko urumva Rayon Sports ibyo yatangaga nyine ntago ekipe yabashije kubyishimira. Umwuka umeze neza turi kwitegura nk'uko bisanzwe bimeze ni ugushaka qualification natwe tukajya muri cyane tukareba uko twakina natwe mu matsinda cyane. Hanyuma urebye umwuka uri muri bagenzi bawe n'abakinnyi bahamagawe icyizere cyo gusezera Djibouti kirahari? Urebye icyizere kirahari nk'uko Amavubi amaze iminsi abikora natwe tugomba kubikora kandi tukabikurikiza n'umutoza n'ibyo ni motivasiyo y'abaduha tugomba gutsinda byanga byakunda. Hari amakuru mufite kuri Djibouti cyane ko hano hanze benshi mu banyarwanda barayifata nk'ikipe yoroshye u Rwanda rushobora kuzasezera mu buryo bworoshye cyane? Ntabwo turabona neza ariko mu buryo twitozamo twebwe ni ugushaka intsinzi nta kindi. Abanyarwanda bitega iki? Amanota ni ukuyikuramo qualification. Hanyuma Christian wowe tubwire mu bakinnyi noneho uko mbemo muyiganira hanze twebwe twumva ko ari ikipe ya feki mwebwe mu bakinnyi namwe mufite yo confidence? Urebye nk'abakinnyi tuba dufite confidence kandi nta match yari ibihari yo kunegrisha tuba tugomba kujyamo ijana ku ijana tukareba ko twabona iyo qualification. Tubwire noneho ku guhangana kwawe ku mwanya wawe hari mpamvu wenda ubu ntahari n'ubundi Claude muracyari kumwe urahinjira ute ufite umwanya cyangwa wariyakiriye?
ntabwo niyakiriye urebye amahitamo nawe mutoza niwe uhitamo umuntu ugomba gukina namitamo nzatanga ijana ku ijana kandi nawe namuhitamo nzategereza igihe cyangwa kigere sundi byagenze bite ko abantu bari babonye basinye muri Maroc byagenze bite ngo garuke I Kigali muri police urebye ari bitaragenze neza hagati yanjye na nira ekipe nari ngiyemo na police niyo mpamvu nagarutse uzasubirayo cyangwa byararangiye negereje ariko irangira tukareba ndabavuga ko polisi yakimenye kubera confederation bari barimo oya urebye ntago banyimanye ahubwo nyine habaye kutumvikana hagati yacu turi batatu urebye